amazina ye ni Ndagijimana Théogène. Yavutse mu mwaka w'1948 avukira mu murenge wa Nyamirambo, umujyi wa Kigali. Uyu musore yatangiye kwitabira umurimo akiri muto. Muri rusange, iyo umuntu akibyiruka, nta gihe kinini aba afite cyo gutekereza kuri ejo hazaza h'ubuzima bwe. Kuri Ndagijimana siko bimeze, kuko yatangiye gutekereza ko ubuzima bwe buri mu maboko ye akiga amashuri abanza. Uyu musore avuka mu muryango w'abana 10, akaba ari umwana wa gatatu. Ubuzima bwamenye ubwenge. Icyo nzi cyane ko nakuze nkuriye mu muryango. Taru wifashije mu by'ukuri nk'umushobozi, twari abakene. Ariko kandi n'ubuzima busanzwe bukaba bwaratugoye cyane. Umubiri bwabo bw'imibereho isanzwe mu rugo bwabo bw'imyigire. Muri make bwari ubuzima butoroshye. Nubwo bari bafite ubushobozi buke, ababyeyi ba Ndagijimana babashije kumushyira mu ishuri. Ageze mu myaka ya nyuma y'amashuri abanza, uyu musore yavuye mu ishuri amara imyaka inatiga kubera ibibazo byo mu muryango. Nari ngeze mu wa gatanu primaire, nari maze kurangiza igihembwe kimwe cyo mu wa gatanu primaire. Icyo kibazo cyampagaritse kwiga rero harimo icyo cy'ubushobozi nanavuze n'ubuzima bwari bugoranye mu rugo. Ariko kandi ikindi kibazo cyari gikomeye nuko mama wacu tubyara nawe ntabwo yari yatubereye umubyeyi mwiza, kuko iyo myaka nkubwira ngeze mu wa gatanu primaire navuye mu rugo jye sinongeye kuhaba ukundi kugeza nahagarutse ndangije mu wa gatandatu secondaire. Yaje kuduta arigendera, dusigara turwana n'ubuzima, ariko tugenda turwana bwo nyine bwo butari bworoshye tugeze mu natubayeho. Kuba nyina yarafashe icyemezo cyo kubata, ahanini ngo byatewe n'ikibazo cy'ubushobozi buke yabonaga mu rugo. Ibi byabaye nk'ibihungabanya umuryango gato. Nyina arabataye, yamaze guhagarika ishuri. Isubabyara nawe nta ntege zo gukora afite. Ndagijimana yahise abona ko ubuzima bugiye kugorana. Ari nabwo natangiye kwiga njya kuri station na mukuru wanjye yari yarakuriye yari yabaga station ya peteroli yitwaga Peteroli Rwanda kera. Hari muri 2001 mva mu ishuri njya kuri station nangira nari umwana, n'umuntu wandebaga ntiyabaga atinyuka kumpa akazi kubera uko nari umwana. Ariko ntangira gushakisha kwiga iby'abandi bakora, noza imodoka ndi umwana nkajya noza amapine bakampa icyo ndya. Nyuma yaho nibwo naje kumenyera niga guha mu mapine, niga ibyindi bikorerwa kuri station. Uyu musore amaze kugira ubumenyi muri aka kazi, hari aho byageze yumva ntiyasubira mu ishuri bitewe n'udufaranga yaratangiye kubona. Numvaga ishuri nko mu myaka 2 ya mbere 3 nararyanze ntatekereza no kuzarisubiramo, kuko sinumvaga ko ari n'ahandi hari n'ubundi bushobozi nabona bumfashe kwiga. Nyuma rero uko nagendaga nkura n'abantu banganiza haze nk'aba mbose aka nta mukorera kambi atari kuba mwana kukiri umwana wazagiye mu ishuri ukiga ko nabyo byazagufasha. Njye nkumva ko simbi agaciro, ariko noneho nyuma nza kugenda mbitekereza nkurikiza nuko nkiri no mu ishuri ntabwo nari umuswa, nakundaga ishuri ngezeho nanjye nbinzamo. Mu
Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu Ndagijimana yasubiye mu ishuri arangiza amashuri abanza, nyuma aza no gutangira amashuri yisumbuye. Ntiyigeze areka akazi ke k'ubukanishi bw'imodoka, ahubwo yagafatanyije n'amasomo kuko niho yakuraga amafaranga amufasha ku ishuri. Birumvikana byarangoye cyane, ariko ndashimira n'Imana ko yamfashije nkihangana, kuko iyo nabonaga ko nakoze nagiye ku kazi hari ibyo natakaje ku mashimo by'amasomo, nabaraga umwanya natakaje ku manywa ntize, nkawureka ipera nijoro nkafata ijoro nkiga, nkagerageza uburyo bwose nta na kimwe kizapfa, kandi Imana imfashamo mbona byose mbivuyemo neza. Uretse kubona amafaranga amufasha ku ishuri, aka kazi ni nako katumaga abona ubushobozi bwo gutunga barumuna be. Ntiyigeze acika intege kuko yakomeje gufatanya amasomo n'akazi, kubw'amahirwe abona arangije amashuri yisumbuye. Ndagijimana yarangije mu ishami ry'ubwubatsi mu ishuri rya Eto Muhima. Ese ntibyamugoye kwitegura ikizami cya leta gisoza amashuri yisumbuye anafite akazi? Ikizami cya leta nakiteguye nk'uko n'abandi banyeshuri bitegura, ariko buriyo uri mu ishuri, buri mu ishuri ibyo hanze ugerageza kubyibagirwa. Nageragezaga kuba ndi mu ishuri nkaba mpari wese, umutima utari ahandi. Ndibuka ko ibihe bya nyuma rwose by'ikizami cya leta nari meze neza cyane, kubera n'ibindi bibazo biri ku ruhande byari byambanye byinshi, ariko nkagira n'inshuti nziza tukaganira, bakampinera imbaraga tukigana, nirindaga kuba nafata ikaye ngo nige jyenyine, nagerageza kwigana n'abandi tugafatanya, nditegura ndiga. By'ukuri sinari nzi ko amanota nanjye nagize ntabwo nari nzi ko nzayagira, bitewe n'uko nabaga mfite n'ibindi bintu mu mutwe ntekereza. Amanota y'ibizami asohotse, Ndagijimana yasanze yatsinze ndetse yabonye na buruse ya leta. Ngira ngo ni nk'inshuro mu buzima bwanjye nishimye, nk'inshuro ya kabiri mu buzima bwanjye nakwishima. Inshuro ya mbere nishimye nabyaye umwana, ya kabiri numva ko yatsinze. Nibyo byishimo nagize mu buzima bwanjye, kuko nta kintu nigeze nishima. Wamubwiye iki? Ni irihe jambo rya mbere wahise umubwira? Njye namubwiye ko Imana niyo nkuru ishobora kumufasha akiga. Twamubaga hafi mu buzima bwa buri munsi, tumufasha kumugira inama, tukamwereka ko imbere hari ibyiza, tukamugira inama y'uko agomba gukomeza ishuri, ariko bitavuze yuko no mu mibereho ya buri munsi igihe abonye umwanya bitamubuza kuza agafatanya natwe tugakora akazi. Umwanya we buri gihe iteka ryose twahoraga tuwubitse, iyo yabaga ari ku ishuri twabaga tuzi ko vakansi nigera azagaruka akajya mu mwanya we. Ndagijimana akorera kuri sitasiyo ya Merezi i Nyamirambo. Aha kuri sitasiyo we na bagenzi be batanga serivisi zitandukanye nk'ubukanishi bw'imodoka, guhoma amapine y'imodoka n'izindi zitandukanye. Uyu musore ngo ntateganya kureka aka kazi mu gihe azaba yatangiye amasomo ye ya kaminuza. Oye, ntabwo nakareka, nkubwiye ngo ndakaretse naba nkubeshye, kuko ndakiga, hari n'ibindi nkeneye mu buzima nkeneye kugeraho, ndetse n'iryo shuri ntekereza ko akazi niko kazanimfasha kuryiga. Nkaretse rero kwaba ari nko kwibagirwa icyakugiriye neza.
ntabwo nzakareka gusa icyo mpamya nuko nanjye bizangora ariko bizashoboka akiri muto ndagije imana ntigeze agaragaraho impano yo gukanika ahubwo yisanze mu bukanishi kubera ubuzima bugoye yari arimo no gushaka icyatunga umuryango we niyo mpamvu amasomo yiga adafite aho ahuriye n'akazi ke k'ubukanishi ndagije imana na bagenzi be nta mushahara w'ukwezi bagira ndicara nkategereza akazi kakaza iyo nkoze akazi ari pare yanjye bampa hanyuma iyindi ikajyana nyine ba nyiri sitasiyo nta mushahara uhoraho mfite ni ukuvuga ngo akazi kaje ngira icyo ntahana kataje ntacyo ntahana iyo byanyarekeye neza nshobora gutahana 400-500 ku munsi hari igihe ikindi gihe nshobora gutaha nta n'ijana ntahanye hari ikindi gihe nta n'1,000-2,000 gutyo gutyo bigenda nyine bisimburana gusa urumva wenda dufashe nka maximum nakoze ukwezi neza navuga ko wenda 100,000 hagati y'ijana n'ijana na 20 naba narabikoreye ariko ntabifite mu by'ukuri ngo mbibitse ahubwo byarakemuye ibyo bibazo byose nyine mu myaka yashize umwana wananiwe kwiga amasomo asanzwe bamushyiraga mu masomo y'imyuga muri make imyuga nta gaciro kanini yagiraga ariko muri iki gihe usanga urubyiruko rwinshi rurimo kwitabira amasomo y'imyuga ni nyuma y'aho guverinoma y'u Rwanda ishyize ingufu mu kwigisha amasomo y'ubumenyingiro ku buryo abayakurikiranye babasha kwibeshaho binyuze mu kwihangira imirimo ndagije imana afite ubutumwa agenera urundi rubyiruko rufite imyumvire ikiri hasi ku byerekeranye no kwitabira umurimo iyo utihanganye ntakigeraho kandi ikindi kwihangana gusa bitajyanye no gushaka gukora numva ntacyo byamarira umuntu ushobora kwihangana ukicara ibibazo bigakomeza ariko ushobora gukora ufite ibibazo ubuzima bugakomeza kwa ngo isomo rya mbere nakuyemo ni uko gukunda umurimo ari byiza ikindi ni ukwihangana umuntu kandi akishimira uko abayeho bakunda umurimo ikindi bakira ubuzima babayemo kuko akenshi usanga cyane cyane abasore banga akazi tubona aha baba ari abasongare ariko ashaka ubuzima busa nk'aho burenze urwego rwe niyo mpamvu mvuze ngo umuntu yiyakire uwo ari we kandi akunde umurimo anihanganira ubuzima abayemo iyo urubyiruko rukuranye umutima wo gukunda umurimo biba byiza kuko niho rukura imbaraga ziruganisha ku kwihangira imirimo bitewe no gukunda umurimo ubu ndagije imana afite ubumenyi mu myuga ibiri hari uyu mwuga w'ubukanishi yamenye kuva akiri muto bitewe n'ubuzima yari arimo hakaba n'umwuga w'ubwubatsi yamenye ku ntebe y'ishuri